mwese mwese baduteza amatwi kuri uyu munsi wa gatandatu tariki 25 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2017 hano i Bruxelles mu Bubiligi muri commune ya bita Mille Bruxelles habereye inama yahuje abayoboke abavuga ko ari abayoboke ba FDU inkingi. Iyo nama rero yitabiriwe na benshi, ndimo kubona batoya, abakuze, abagore, abakobwa, bose baje kumva ikiganiro cya FDU inkingi, ariko benshi baje kumva amakuru meza yasakaye ku rubanza rwa Madame Victoria Ingabire uhagarariye ishyaka FDU inkingi. Abantu benshi rero ubu bakaba baje kumva nyine icyo kiganiro cyavugiwemo byinshi, cyavugiwemo imigambi myinshi. Nkaba ngira ngo tuze kumva abari bakirimo, harimo abasore, harimo n'umudamu Brigitte wabaye umudepite mu Rwanda, tubwira niba koko ibi byishimo bafite hari icyo bishobora kuzageza ku Banyarwanda, cyane cyane abangaba bari hano bifuza yuko ubutegetsi bw'i Kigali ngo bwahinduka. Hari rero n'umusore mutoya nyine w'urubyiruko uhamagarira abandi kugira ngo bitabire amashyaka nk'aya, kubera ko ngo bagomba guhindura ibitagenda mu gihugu cy'u Rwanda. Iyo nama rero y'ishyaka FDU inkingi ikaba rwose yatangiye kare saa 8. N'ubu mu masaha mbabwira iyo nama bamwe baracyakomeza, ku buryo hari habaye ibibazo byinshi cyane, ariko cyane cyane abenshi bibazaga icyo cyemezo cy'urukiko icyo kizahindura ku mibereho ya Madame Victoria Ingabire. Ibyo rero mukaba muri buze kubyumva nk'uko uwungirije Madame Victoire Ingabire ari buze kubisobanura ariwe bwana Joseph Bukeye. Ngaho rero inama irarangiye ubu ngubu, muramukeho, hasigaye mukurikirane uko byagenze. Iyo mitingi ko yajemo wakira abatayijemo uko byari bimeze icyo mwavanyemo? Yes, birumvikana cyane. Inama twari turimo uyu munsi ni iy'ishyaka FDU inkingi itaremerwa mu Rwanda kubera ubutegetsi butaha umwanya uhagije abantu bose ngo bisanzure bavuge icyo bashaka kugeraho. Uyu munsi rero urebye haje abantu benshi bashoboka bitabiriwe, ariko n'abatabashije kuhagera hari byinshi bahombye, cyane cyane yuko hari hariho no gusubiramo no kureba bijyanye no ku rubanza rwagenze ejo muri Arusha muri Tanzania bijyanye na Ingabire Victoire. Mwabyakiriye mute? Byakiriwe neza cyane, cyane cyane ko bigaragara yuko burya aho umuntu yimwe ubucamanza justice hari ahandi ashobora guhabwa justice. Nubwo ibintu ntabwo bigiraho birangirira, ariko nubwo urugamba rutararangira, ariko byiba bigaragara yuko habayemo kwica amategeko ku bijyanye n'uburenganzira bw'umuntu banabigenderaho. Ingabire agiramo ibibazo, baramufunga, baramuhohotera, kurirwa nishwa rwose. None se mukurikije ibyo biganiro mwahawe, ubu ngubu ni iki gitegereje Ingabire? Azafungurwa ni ko gutsinda gusobanura iki? Gutsinda ntabwo urukiko rwa icyemezo bafashe ni cyerekana yuko urubanza ntabwo rwakurikije amategeko. Ntabwo abacamanza bisemeze ko agomba gutaha, ariko basabye yuko ibintu bitakozwe byagomba guhabwa agaciro. Ku bw'iyo mpamvu rero kandi twibuke yuko Leta y'u Rwanda, ubucamanza bwo mu Rwanda, turabizi ntabwo bazabyakira neza ko n'ikimenyimenyi, nta nubwo byigeze binagaragara mu binyakuru byo mu Rwanda, ntibanabivuzeho. Bigaragara yuko ibyavuye muri ruriya rubanza nubwo batazabishyira mu bikorwa cyangwa ngo babyubahirize, ariko bigaragara yuko mu Rwanda nta bucamanza nta justice ihari. Nawe se ukiri muto, kuki ugenda inyuma y'ishyaka ry'abantu bakuze nk'ubu ntuburi mu ishyaka William Ngoma ya Diane Ingabire, mumukurikira kubera iki?
ariko iyo ni imyumvira abantu bakunze kujya bumva bishyiramo yuko ngo ifite ishyaka ry'abantu bakuze ntabwo ariko bimeze kuko ni ishyaka rifite umurongo wa politike ntabwo ibitekerezo by'abantu bakuze ahubwo ni ibitekerezo umuntu wese yisangamo akumva yuko umuntu wese ufite icyo agomba guharanira yuko mu Rwanda akaringane kagombye guhagarara hakabaho freedom hakabaho uburenganzira bw'abantu bose abantu bose bakiyumvamo kandi burya kuba abantu bafata icyemezo cyo guharanira icyo cyemezo ntabwo bijyana n'imyaka ahubwo no kutajyana amenyesha n'abantu yuko ntabwo ishyaka FDA nkingi rigizwe n'abasaza hari urubyiruko rwinshi cyane ahubwo n'urubyiruko rwinshi ruri mu Rwanda urubyiruko rwinshi ruri hanze y'igihugu bagenda bahura n'ibibazo bose usanga bose bafata iya mbere nabo bakumva yuko ko bagomba kugira uruhare mu kugira ngo ibintu bashe kugenda neza mu Rwanda none se icyo mugamije ni iki guhindura ubutegetsi bw'u Rwanda ni kuba mu Rwanda icyo mugamije ni iki burya iyo ari ishyaka rya politiki icyo rero bigamije nuko rihindura ibyo abari ku butegetsi badakora muzabihindura mute kubihindura nuko tugomba birumvikana ko tugomba kugira umwanya wo gufata ubutegetsi kugira ngo politike y'ishyaka nayo ibashe kugira gute gushyirwa mu bikorwa aho byagiye bigaragara ko bidakorwa neza bigakosorwa aho abantu bagiye haba bakarengane noneho hakimakazwa amahoro hakimakazwa ubumwe n'ubwiyunge ibiganiro mu banyarwanda ku buryo abantu bose bumva ko bisanzura kandi bafite ukwishyira no kwizana ngira none icyo ubwira urubyiruko abakiri bato nkawe ari abari mu Rwanda ari abari hanze ibyo ikintu babwira bijyanye n'uyu munsi mwiriwe modore ijoro riraguye umunsi uvuga ko bagenze neza urebye icyo nabwira urubyiruko cyangwa abandi abasore n'inkumi n'abandi bose basanzwe nuko burya icyiza kiraharanirwa akeza uragakorera nawe ugera ku kintu atagize icyo akora kandi nago ugomba akimuhana kazi mvurise nago ugomba gucira ngo umanike amaboko gusanga ibintu bizikora none urabasaba gukora iki icyo nabasaba bose rero ni ugukanguka bagahagarara bakagaragaza ukuri kandi ibiba ikibarimo ku mutima bakakigaragaza kandi bagashira ubwoba kuko kandi abavugisha ukuri bafunze ariko n'uwafunga ntabwo yafunga abantu bose ngo abamare kuko uyu munsi niba bafunze mugenzi wawe ugaceceka ejo ni wewe ejo ni wewe ngira ngo tufite ni na example nyinshi nk'uko byagiye bigaragara mu Budage igihe habagaho abajamani bari gukorera bari gukandamiza abantu hari umuposteri wavuze ati baje gufata abakominisite ndabyihorera mbona bitandeba baza gufata mbona bitandeba baza ndaceceka ariko baje kumfata na warusigaye nyuma yo kumvuganira ubwo urumva rero iyo bafashe umwe iyo utavuze ejo ni wewe biba ngombwa rero ugashira ubwoba ukagaragaza uko kuri kuko uwavuga utavuga ntibibuza yuko akarengane iyo katangiye kako kagusiga nawe ukagira ngo kakamusanga kakugera uyu munsi wabaye umunsi udasanzwe cyane kuko hano i Bruxelles mu Bubiligi abantu benshi baje gukurikira ibiganiro byahabereye by'ishyaka FDA inkingi ishyaka FDA inkingi ubu ngubu biri mu cyo twakwita ibyishimo kuko umuyobozi waryo madamu Vyitwara Ingabire amaze gutsinda urubanza yarezemo leta y'u Rwanda iyi inama bakoresheje uyu munsi yajemo benshi ariko nkagira ngo namwe mutahageze tubaze uwungirije madamu Vyitwara Ingabire ibyerekeranye n'urwo rubanza atubwire uko byatangiye uko byagenze kugira ngo ageraho atsinda leta y'u Rwanda n'ingaruka yabyo n'icyo bizamarira Ingabire n'abayoboke be n'abanyarwanda urakoze nagira ngo nibutse abatwumva ko uru rubanza rwatangiye mu kwezi kwa cumi ku itariki ya gatatu mu mwaka w'2014
cyo giye nibwo madame Victoire Ingabire yifashishije abamwunganira babiri yakikirije ikirego urukiko rwa Afrika rushinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu bintu Victoire Ingabire yinubiraga mu mikirize y'urubanza rwe mu Rwanda yinubiraga ko amategeko ashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu haba ku mugabane wa Afrika haba ku mugabane w'isi nibyo bita mu gifaransa Déclaration universelle des droits de l'homme ku mugabane wa Afrika bakabyita Déclaration universelle des droits de l'homme et des peuples kwa iyo mategeko yirengagijwe igihe bamuciraga urubanza mu Rwanda bamukatira ikindi yinubiraga yavugaga ko bakoresheje amategeko y'ingengabitekerezo atarabagaho igihe ibyo bamurega byabereye nibyo bita mu mategeko rétroactivité ikindi yinubiraga yavugaga ko urubanza rukwiye gusubirwamo kubera ko uburenganzira amategeko aha abamwunganira butakurikijwe ikindi cya nyuma nuko yakaga indiki z'akababaro kubera ibintu byose yanyuzemo kuva batangira dosiye muri polisi kugeza bamukatira mu rukiko rw'ikirenga mu mikirize rero y'urubanza urukiko rwa Arusha rwasanze ibibazo byageze kuri urwo rukiko babigejejweho n'abunganira madame Victoire Ingabire bifite ishingiro ku kibazo cya mbere cyerekeranye n'uko uburenganzira bwe butubahirijwe urukiko rwasanze koko nk'ibya disikuru bagiye bavuga ngo ni gupfobya genocide ya Gisozi urukiko rwasanze ibyo ari uburenganzira bwe nibyo bita liberté d'expression aho ngaho urukiko rukaba rwaravuze ko igitekerezo ikirego cya Victoire gifite ishingiro ku byerekeye kuba batarubahirije uburenganzira bw'abamwunganira nabyo urukiko rwemeje ko ikirego cya madame Victoire Ingabire gifite ishingiro ikindi kirego nacyo cyerekeranye nibyo bita ngo ni ugukwirakwiza impuha bagambiriye guhirika ubutegetsi mu gifaransa nibyo bita propagation de rumeur urukiko rwa Arusha rwasanze ntaho bihuriye n'ibyaha kubera ko ibintu madame Victoire Ingabire yavuze ni ibintu afitiye gihamya kandi byari bisanzwe byaravuzwe nibyo bita mu gifaransa ngo du domaine public ikindi kibazo cyerekeye indishyi z'akababaro urukiko rwemeje ko Victoire Ingabire azigomba basaba abamwunganira ko bageza ku rukiko inyandiko itomoye ivuga neza ibyo ashaka nk'indiki z'akababaro ibyo rero abunganira madame Victoire Ingabire bakaba bari mu gutegura dosiye bakazageza ku rukiko urukiko rukaba rwarasabye ko igihe babonye iyo dosiye u Rwanda rufite iminsi 30 kugira ngo rube rwashubije ikintu batashubije neza ni cyerekeye gusesa imikirize y'urubanza kubera ko bavuga ko nta burenganzira babifitiye ariko hakaba hari ibyo basabye leta y'u Rwanda mu byerekeye ibyo bita mu gifaransa reparation nk'impozamarira nabyo ibyo bikazagaragara muri kopi y'urubanza izaboneka kwa mbere ingaruka rero ni ziyi ingaruka ya mbere ni uko ibyo bintu bizakoreshwa n'abandi bafungiye mu Rwanda bazira ibintu bimwe nk'ibya Victoire ubwo navuga nk'abantu bacu bafunze bazira ibikorwa bakoze by'ishyaka rya FDC ikindi ni uko kuba Victoire bari mukatiye imyaka 15 ku byaha bitatu bari baramukatiye ari byo gupfobya genocide ari byo gukwirakwiza impuha ari byo kugambanira leta ibyo byaha byose ruriya rukiko rusa naho rwabitejeje agaciro leta y'u Rwanda rero ifite shwebyiri ya mbere ishobora kuzavuga ko itemera imikirize ya ruriya rukiko kubera ko yaruvuyemo ariko nta gaciro bifite imbere y'amategeko kubera ko habaye urubanza leta y'u Rwanda ikarutsindwa bakemeza ko igomba guhamamo kugeza igihe ruriya rubanza rurangirira ikindi cya kabiri niba baramutse bemeye imikirize ya ruriya rukiko ni ukuvuga ko ibyaha byose bari bashinje Victoire byatumye bamukatira imyaka 15 nta gaciro bifite icyo gihe rero bagombye guhita bamurekura iyo ngiyo ikaba ariyo ntambara tugiye kujyamo
kumvisha abantu tubaza abantu igituma madame Victoire yaba akiri mu buroko kandi byaha byose bamureze urukiko rwigenga mpuzamahanga harimo ndetse n'umucamanza w'u Rwanda rwaremeje kuyo byaha ntagaciro bifite wenda turabagura kugira ngo abatwumva batakurikiye neza bamenye nko mu magambo nyine ibyo baregaga ingabire ibyo nyine byatejejwe agaciro nibihe uko byari byanditse ibyatejejwe agaciro hari nk'ibyo kuvuga ngo Kongo yagiye ngo asebye ubutegetsi gusebye ubutegetsi rero ni mu nyandiko nko gukora za communique bagiye basohora nka za communique za RDR basohora za communique za FDI basohora za discours madame Victoire Ingabire yagiye avuga haba inahangaha haba muri Canada ibyo byose rero nta kindi Victoire yavugaga bitagenda neza mu butegetsi mu mikirize y'urubanza urukiko rwavuze ko nk'umuntu washaka kwiyamamariza gutegeka igihugu kuba yaragiye anenga ibyo yumva bitagenda neza ko ibyo bintu atari ukugambanira ubutegetsi ko ibyo bintu atari ukugerageza kwangisha ubutegetsi abaturage ko ari uburenganzira bwe nk'umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi hari n'ikindi kireba bavuze ko hari itegeko ryagiyeho mbere y'uko urubanza ruba iryo tegeko ni itegeko ryerekeye ingengabitekerezo bakoresheje itegeko ryo mu 2003 ariko ugasanga basohora inyandiko za RDR za mbere y'2003 bakazizana bakazishyira mu byo barega madame Victoire Ingabire kandi iryo tegeko ritarabagaho mu gifaransa rero ni ibintu bita no retroactivité y'itegeko ibyo n'ubundi twari twarabisabye muri mu rukiko rw'ikirenga mu Rwanda ko babikurikiza baza kutubwira ngo ko bazabikurikiza ariko ntibigeze babikurikiza barabimukati nyakwa Joseph se bari abana bandi bo amakuru yabo nayahe bari abasiwomana bari ya bose ba nanone bagiye bagatoragura muri FDI bakaba bari bapfunze amakuru yabo nta bavuga ko ari meza ariko rero akabikamenyerwa nk'akeza aho bari barabizi ko bazira ibitekerezo byabo barabizi ko bazira politique kandi ntago biteguye kureka iyo politique kugira ngo barekurwe ubu ngubu umunani nibo bakiri mu buroko bose bakaba bafungiye mageragere abo ngabo ni Boniface Twagirimana ni vice president wa mbere w'ishyaka abo ngabo ni Twagirayezu Fabien warushinzwe mobilisation abo ngabo ni Fabien Nsabiyaremye nawe wari muri comité directeur ya FDI ndetse hakaba harimo n'undi witwa Venanti na Théophile wari uhagarariye ishyaka mu mujyi wa Kigali harimo n'uwari umubitsi wungirije Gasengayire Leonira ubu ngubu akaba afungiye hariya bita 1930 akaba anafunzwe nabi cyane nk'ubu ngubu afungiye hamwe n'ahantu Victoire ari ariko ntibashobora no guhura birabujijwe none se kubundi twumvaga yuko abo ngabo bafunze aribo bajyaga bagemurira madame Ingabire ubu bimeze bite ubuzima bwa madame Ingabire bumeze bute hahise haboneka abandi bamugemurira uretse iminsi ya mbere niyo yakomeye kubera ko nta muntu washobora kumugemurira ariko amahanga yaje kubijyamo aradufasha asana shyira igitugu kuri buriya butegetsi ku buryo ubutegetsi bwemeye kureka umwe mu bakozi bari mu rugo aho madame Victoire Ingabire yabaga wari usanzwe n'ubundi ategura ibyo kumugemurira bashoboye kujya kuri polisi bamubonera ibyangombwa bye byari byarafashwe kuko nawe yari yafunzwe bamuha uburenganzira ko ashobora kumugemurira ubu ngubu niwe umugemurira n'umushoferi baramurekuye n'umunyezamu barabarekuye bakaba aribo bari ku rugo aho hari n'ibiro byacu nyakubahwa Joseph rero ubundi iyo umuntu ari mu ishyaka rirwanya ubutegetsi nuko abagira ngo ahindure bimwe mu bitagenda muri ubwo butegetsi none se ubu kuva FDI iriho mubona mwarageze kuki mu rwego rwo guhindura ibitagenda mu butegetsi bw'u Rwanda ikintu cya mbere dushobora kuba twarahinduye ni ibyerekeye icyo nakwita mu gifaransa image yari ya butegetsi kandi burabizi ubu ngubu kuba barahagurikiye FDI bakatangira gufunga abantu bacu nuko bazi ko FDI ibabangamiye ubu ngubu iyo birirwa birukanka kuri madame Victoire Ingabire ngo arabarega nuko bazi ko amabi bakora tuyavuga ubwo bwoba rero bafite ubu ngubu kera ntabwo bagiraga kera bari bazi ko ari ikitabashwa
kera bari bazi ko ari cyo gihugu cy'ambere ku isi gitegekwa neza kimeze neza mu bintu byose ubu ngubu baradutinya kuba hari umuntu bazi ko batinya hanze biri muri bimwe byahindutse ikindi cyahindutse abantu batangiye gutinyuka iyo urebye abantu bagenda bafungwa ukuntu bagenda bagahangana n'abacamanza mu rukiko bagahangana na leta bakayibwiza ukuri deba ibyo babone fase bavuze mu rukiko deba ndetse n'abari abadiane ibintu bagiye bakabwira abacamanza bati mufite mushobora kudufungura mu bishatsi ariko turabizi ko nta bushobozi mufite ibyo bintu ntibyabagaho itangazamakuru ntabashobora kuvuga ko hari ibintu bitagenda neza ubu ngubu mu itangazamakuru hari abantu bamwe baranabizira ariko hari abantu batinyuka bakagenda bakavuga bati ibintu bigenda uje ubona abantu bagenda bajyana mikoro nk'iyanyu na kamera berekana abaturage za bicumbi batahemba bigaragambye berekana abamotari batishimye berekana abagore ku isoko inyabugogo batishimye ibyo byose ntago byabagaho FDA itarahagera ubu rero byarahindutse abantu batangiye gutinyuka ntawavuga ko bihagije ariko ni intambwe yatewe ye murakoze Brigitte nawe waje hano muri inama ya FDA yibi ndabona abantu bishimiye kiriya cyemezo ukuntu rukiko rwaciye rurya rubanza rukagaragaza yuko ingabire hari birego bamugeretseho ariko bakabitesha agaciro abantu barishimye ku buryo bakeka wenda ko hari icyo byazahindura ku buryo ndetse wenda bumva ko inzira yo guhindura ibintu mu Rwanda iri hafi wowe Brigitte iriya leta wayibayemo uri umudepite uko ubibona urabona hari ikintu kuba ingabire afunze akaba bagaragaje ko arengana kuba bari abadiyani bavuga ngo bagerageje kwiyamamaza kwa ubona hari icyo bizahindura kuri ubutegetsi bwa Kigali wabayemo murakoze kumpa ijambo kuri kondera ryigenga ndagira ngo ngaragaze ko nanjye nishimiye icyemezo cy'urukiko rwa Arusha rwagaragaje ko rwagaragaje akarengane ka Ingabire mu gushaka kwiyamamaza akaba afungiwe ubusa ubutegetsi bw'u Rwanda ni ibintu bimaze kumenyekana n'ubutegetsi butagendera ku kuri n'ubutegetsi bushimangira ikinyoma n'ubutegetsi bwanga ubwisanzure bw'abaturarwanda ntabwo rero kuba buriya butegetsi kuba kiriya cyemezo cy'urukiko rwa Arusha cyashyizwe ahagaragara ntabwo mbona hari ikintu kinini bizakora ku butegetsi bw'u Rwanda kubera ko baranangiye mu mitima yabo baranangiye ikigaragaza ko banangiye nuko ni igihugu gifite inteko ishinga amategeko kikagira ubutabera kikagira n'inzego zubahiriza amategeko executive abo bantu bose baracecetse ku binyoma bikorerwa muri kiriya gihugu abantu bashinjwa n'abagenzi babo bagashinjwa babarenganya bazi neza ko ibyo abashinja ari ibinyoma ntabwo ubutegetsi bwa urukiko rwa Arusha ruzagira icyo ruhindura ku myitwarire y'ubutegetsi buriho muri iki gihe gusa njye icyo nishimiye cyane nuko bigaragariye amahanga ko mu Rwanda nta butabera buhari abanyarwanda baraburabujwe abanyarwanda barihebye abanyarwanda bakeneye abantu babarenganura buriya butegetsi kuri njye nta gaciro mbona buzaha kiriya cyemezo cy'urukiko rwa Arusha urabona ntacyo bizahinduraho rwose kugeza ubu ndabona ntacyo kuki zubivuga mubarenganijwe nanjye ndumva nararenganijwe nyuma yo kurenganywa Ingabire yaragiye ararenganywa nyuma ya Ingabire abari mu ishyaka rya FDA mu Rwanda bararenganijwe reba uriya mukobwa Diane warenganijwe azira ko ashaka kugaragaza ko mu Rwanda hari ibibazo yavuze kumugaragara ko nta bwisanzure ko nta burenganzira bw'ikiremwa muntu buhari kandi ni ibintu bibonekera abanyarwanda bose nubwo batemerewe kubivuga ngira ngo mu banyarwanda bamwe na bamwe tubasha kuvugana nubwo nta ruvugiro bose mu mitima yabo baravuga bati twabuze icyo dukora turarebera kubera ko nta bushobozi dufite
amahanga rero niyo akwiye kureba uriya muntu batwimitse mu gihugu cyacu akareba niba bagomba kumusaba kwisubiraho cyangwa se bakamusaba guhinduka kuva ku butegetsi ibyo biragabira ntago bazamusaba kuvuga ku butegetsi twebwe abanyarwanda ubwacu tutihagurukiye ngo tubivuge abashoboye kubivuga genda ndahamagarira cyane abanyarwanda bari hanze kubera ko mu Rwanda abari mu Rwanda biragaragara ko uvuze wese bamushyira muri prison abandi bakabica twe turi hanze nitwe dushoboye guhaguruka tukavuga tugasakaza ku isi yose akarengana k'abanyarwanda tukasakaza ku isi yose imyifatire y'umuyobozi dufite nka Paul Kagame wimakaza ikibi akimakaza ubwicanyi kandi akabyigamba ku isi yose Brigitte wenda urambabarira gato uravuze uti nawe wararenganijwe wenda watubwira uko buri butegetsi bwa kurenganije kandi wari député murakoze ngira ngo kugaruka ku kurenganwa ryanje ndumva tutabiha umwanya uyu munsi kubera ko nigeze kubivuga agace gatoya wenda twazabigenera ikindi gihe ariko ngira ngo nazize kuvuga ukuri nazize kuvuga ibitagenda muri buri buyobozi kandi cyagaragaye nuko bagenzi banje twari kumwe bafashwe nk'ibikoresho abagore bakabasaba kunshinja nabo tutabanye nabo twiganye bose bagahagurukira kwinshinja kandi batazi neza impamvu z'ibyo bibazo bose bimirije imbere gushinja kunshinja bansaba bose bemeye kunshinja bemeza ko nanga abatutsi kandi batazi n'inkomoko zanjye bemeza ko ntarenganye bemeza ko harabona kandamije kandi muri icyo gihe abatutsi bakandamizwaga nta bushobozi nari mfite ndumva rero kurenganywa kwanjye wenda twazabivuga ikindi gihe ingingo ku ngingo ariko ibi gushinjwa ibinyoma ni ibintu nzi abadepite twabanye mu nteko ishinga amategeko barabizi harababyirukaniwe ntabwo nakomeza kubitindaho ni ibintu byagaragariye bose ubuse wari mu nteko ishinga amategeko Perezida Kagame akubwira ko wakwirukanye ngira ngo ntabwo bansabye ntabwo nirukanywe nafashe icyemezo cyo gusezera narabatanze mbasaba gusezera ariko bo ku byifuzo byabo bumvaga bagomba kunyirukana ariko njye narasezeye none se icyo gihe hari nk'amagambo bakubwiraga muri mu ruhame mu ruhame rw'abadepite muri mu nama y'abadepite muri mu nteko hari amagambo bakubwiraga wowe bavuga bati wowe Brigitte Brigitte murakoze mu nama ya FPL banashinjwe kuba naratoteje abatutsi nkiri umunyeshuri mbishinjwa n'umudepite twa Jacqueline Mukangira twariganye nyakinama nza gushinjwa n'undi mudepite witwa Garufonsina avuga ko yumva ngenda mvuga hose ko FPL yica kandi akaba yarabyumviye ku banda atari njye wabimwibwiriye nashinjwe ibintu byinshi ntabwo nabirondora uyu munsi ariko ibyo bintu byaravuzwe yewe ndagira ngo nongere ngaruke nuko Kagame we nyirizina nka perezida yambwiye ko ndi umurozi politikari ibyo bintu byavugiye mu nama yabereye mu Rugwiro yari ihuje abantu bagize biro politiki ntabwo ari ibyo nibwira ni ibintu byashoboye kuba arojisitire kubera ko ntekereza ko inama zo mu Rugwiro zose ari arojisitire ubwo ni ukugira icyo ubwira Ingabire nawe warenganijwe nkawe murakoze Ingabire uretse kumwihanganisha ndetse nyihanganisha n'umuryango we kandi nkakomeza kuvuga ko Ingabire ari intwari nkavuga ko mu bushobozi bwanjye icyo nashobora gukora kugira ngo ubwo butwari bwe bukomeze aricyo gucika intege cyose nagikora kandi nkahamagara n'abandi banyarwanda bose bashoboye kumushyigikira kwaba mushyigikira agakomera
akomere turi kumwe turamushyigikiye kandi mushyira mu masengesho yanjye ya buri gitondo ya buri munsi rugita se mu Rwanda abagore mu nteko ishinga amategeko ngo nibo benshi cyane abo bose umaze kuvuga ari wowe umugore ari Diane na nyina n'abagore ari Ngabire n'umugore abo badepite bo warekeraho nibura nta kibasabye kandi buriya barakumva urakoze kubumbajije icyo kibazo cy'uruhare rw'abagore mu Rwanda na karengane abagore ntago abone uruhare rwabo mu gufata ibyemezo ntabwo abagabo bari mu Rwanda badafite ijambo ngo abagore nibo bazarihabwa ni ukwibeshya cyane biriya byose u Rwanda rubikorera kugira ngo rugaragarize amahanga ko rwubahiriza amategeko amabwiriza ya Beijing asaba ko abagore bahabwa uburenganzira bagahabwa faveur babyita discrimination positive aho abagore bajya mu nzego z'ubuyobozi kuri 30% ku ngufu ari ababishoboye ari n'abatabishoboye ntabwo bareba ubushobozi icyo bapfa ni ukubona abagore bari hariya n'ikimenyimenyi baragaragara ko ibyemezo bigenda bifatirwa abanyarwanda kugeza ubu Ingabire yararenganijwe nta mugore n'umwe ari watinyuka kuvuga ati nyamara iki kibazo cya Ingabire dushobora kukiga gutya nibura nabo ngo bavuge bati ahangaha ni mugenzi wacu turamunenga kuri iki kintu nta ibyo ntibyigeze bibaho kuri Diane ni gutyo byagenze reba noneho u Rwanda rwafashe icyemezo cyo kuzana impunzi zo ku isi yose impunzi zo muri Afurika ngo zize gukorera mu Rwanda zize gutura mu Rwanda abanyarwanda ubwabo nyirizina batashoboye gutungwa na leta ibayoboye hari impunzi zavuye muri Congo zibayeho nabi cyane hari impunzi zavuye muri Tanzania zose zibayeho nabi cyane bagiye kongera impunzi zivuye muri Nigeria zivuye muri Cameroon zive ibihugu byose abantu bashaka kwimuka kugira ngo bajye gushaka imibereho babajyanye mu Rwanda ese u Rwanda ni igihugu cyo gushakiramo imibereho nkuko twese tubizi u Rwanda ni igihugu gikennye ariko none kikagira n'abayobozi bagifasha gukena kurushaho ntabwo ari igihugu cyo gushakiramo imibereho ziriya mpunzi biyemeje kwakira kugeza n'ubu akaba nta muntu mu rwego n'amashyirahamwe asosiyete sivile mu Rwanda abadepite abategarugori bafite ishyirahamwe rya FFRP ntabwo bashobora kuvuga bati iki cyemezo twacyakiriye neza cyangwa se twakinenze iki ntabwo mbona ijambo ryabo rishingiye ntabwo mbona yeye murakoze Bwana Stratoni uyu munsi abantu babaye benshi cyane kuza kumva inama mwakoze ya yishyaka FDU inkingi ishyaka ariko ritaremerwa mu Rwanda nabonye ibyishimo byinshi ku bantu bari hano bijyanye n'uko Ingabire ejo yadohorewe mu bintu bimwe na bimwe bamuregaga ukaba rero wayoboye iyi nama nagira ngo utubwire nyuma y'iyi nama niba wumva icyo mwifuzaga ko inama igeraho cyagezweho urakoze Agnes kumva ijambo mboneho akanya kugira ngo nsuhuze abanyarwanda bazabona uburyo turi gukoresha ngo tumaneho tubagezeho impamvu twari twitabiriye iyi nama nibyo nayoboye inama hano twateguye mu Bubiligi kugira ngo twongere tubwire abanyarwanda ko u Rwanda ruyobowe nabi ko ingoma ya FPR ari mbi ku banyarwanda kandi ko twe nka FDI dufite igisubizo cyahumuriza abanyarwanda igisubizo cyatuma abanyarwanda bongera gusabana abanyarwanda wese akumva atekanye mu gihugu cye bityo agashobora kwitabira amajyambere icyo gisubizo ni ikihe kuko abantu benshi baragitegereje igisubizo ni ikihe mwabonye cyangwa mufite igisubizo dufite nuko tugomba guhindura ubutegetsi kugira ngo duhindure ubutegetsi rero turagomba gukoresha ingamba zinyuranye
FDI inkingi yahisemo inzira yo guharanira ubutegetsi nyuze muri demokarasi twohereje intwari Victoire kugira ngo agende atinyure abanyarwanda ibyamubayeho bamuhimbira ibirego ngira ngo abanyarwanda bose barabizi ubu byagaragaye ko isi yose yamenye ko ibyo duhora tuvuga ko nta bucamanza wa mu Rwanda ko bucamanza bwabaye igikoresho cy'ubutegetsi FPR kugira ngo kinige abatavuga rumwe nabo kwari ko bimeze kuko ibirego byose ingabire bamuregaga banamutumye bamukatira imyaka 15 byose urukiko rwa Afrika rushinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu rwabusanze nta shingiro nukuvuga ko ingabire igihe cyose amaze muri prison ni imfungwa ya politike ntabwo ari kubera ibyaha yakoze muri byo rero turabyazamo ingufu zo kuvuga ngo turacyafite ingufu turahamagara n'abanyarwanda kongera kuza ari benshi bakadushyigikira kugira ngo dukomeze duharanire guhindura ubwo butegetsi nta muntu n'umwe watekerezaga ko twahatana kugezaho dutsinda ku mugaragaro iriya ngoma ikoresha uburyo bwose kugira ngo igume ku butegetsi ikoresha amayeri yose kugira ngo ikomeze ibeshye isi ariko ubu biragaragara ko iyo abantu bashize ubwoba bagahaguruka bagahangana ibikorwa birigaragaza ibyo bageraho biragaragara ariko Straton hari igihe abantu bavuga yuko iyo mvuga ariyo gusinziriza abantu kuko Kagame yari ivugiye ati se muzankuraho ni demokarasi se ni intambara se iryo jambo rye murarisuzugura ijambo rye ntabwo turisuzugura ahubwo Kagame iyo akoresha iyo mvugo nuko nzi neza ko ingufu ze azizi mu kurwana agatekereza ko ukurwana ari bwo gushobora kumugamburuza ariko twe turemera ku buryo twahisemo nubwo butinda nabwo bushobora kumugamburuza niba atavuga ko demokarasi se yamukuraho yirirwa yirukanka ku banyarwanda ngo bamutore kugira ngo bamuhike twe igihe cyose tuzashobora gutinyura abanyarwanda bagaguruka nk'umuntu umwe turazi ko niyo yashira zashare mu nzira zizaba ubusa igira ngo ntabwo afite share ziruta iza Kadafi nta nubwo afite share ziruta uwari perezida wo mu Misiri cyangwa uwo muri Tunisia ariko abo bose bagamburujwe n'abaturage bahagurutse bakavuga bati ubutegetsi ntabwo tubushaka turaburambiwe ngira ngo mu mutwe wafite kuzavaho nka Mugabe ariko abanyarwanda ntabwo bazatuma agera icyo gihe ari byo nakubwira kuri urwo rugamba ye murakoze